igice twahariye ubuzima mu makuru y'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira impagarike niko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana, bityo tububakire ejo hazaza heza. Byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Kuboneza urubyaro ni ugukoresha uburyo butandukanye bubuza umugore gusama kugira ngo hagati y'umwana n'umukurikira hajyemo igihe wifuza cyangwa se uhagarikiye kubyara burundu. Ku bagabo n'abagore ubu buryo burakoreshwa. Uburyo bwo kuboneza urubyaro burimo ibyiciro bibiri. Hari uburyo bwo gukoresha imisemburo, hakaba n'ubudakoresha imisemburo. Uburyo bukoresha imisemburo usanga ari bwo bwitabirwa cyane kandi ni mu gihe, kuko burizewe ku gipimo cyo hejuru kurenza ubudakoresha imisemburo. Ubusanzwe kuboneza urubyaro ni gahunda za leta zashyizweho mu kurwanya ubukene ndetse no kurwanya igwingira n'imirire mibi mu bana. Akarere ka Rusizi karacyaza ku kigero cyo hasi mu kuboneza urubyaro, kuko kakiri ku kigero cya 24%. Nubwo bimeze bityo ariko hari bamwe mu baturage bamaze gusobanukirwa nabyo. Nge nitwa Duhimana Imitima Eliane, tuye mu mudugudu wa Munini, kagari ka Kabakobwa, umurenge wa Gashonga. Umwana nyine yagize ikibazo cyo kugira ubugwingire kubera ko nahise ntwarinda yize impanga kiri mutoya. Rero gahunda yanjye naboneje urubyaro kugira abana banjye babanze bakure, sinzongera kugaragara ikibazo cy'ubugwingire. Umugabo wanjye yabonye ibi bibazo bibaye aho arahangayika, arambwira kuboneza urubyaro kugira turebe abana neza, ntibazongere kugira ikibazo babanze banakure begere hejuru. Ubu nyine naragiye nta kibazo mfite. Icyo nabagira inama, ngenda bashishikariza bagane ikigo nderabuzima baboneze urubyaro. Nagize ikibazo cyo gukurikiza umwana adakuza afite amezi 8, ngira n'ikibazo nyine mpago bisona babiri. Ubu kigerageza kuri njyewe, ubu sinjya mu murima, sinjya gutashya, simvoma, nta n'umumfasha nyine. Nitwagerayo sizoboreye, abantuye mu mudugudu wa Mpongora, kagari ni Gatsiro, umurenge ni Gihundwe. Mfite abana babiri, mfite n'umugabo. Kubyara abana b'inkurikirane biravuna uko nabibonye. Kubarera bijya bindushya cyane, niyo mpamvu nashatse kurenganiza, kuko nta hantu umuntu ajya abona ajya kandi aba afite abana gutyo, nta kintu wageraho bigusubiza n'inyuma kubera ko uba udashoboye guhaguruka ngo ujye gushakisha. Icyo cyatumye nshaka kuza kurenganiza kugira ngo ndebe ko wenda kubyara abana benshi byageraho bano bagakura, wenda nanjye nkagira icyo nkora nkashakisha. Undi icyo nzakuramo ni uko nzabyara abana bake nshoboye kurera, nanjye ubwanjye nyine nkaba ndi kwirengera. Umugabo nawe arabizi, twabyumvikanyeho nta kibazo. Iyo ubonye umwe uhise umukurikiza ari uruhinja, birakuvuna kubarera. Inama nabagira ni uko bajya baza, kuko nanone kubyara abana ejo ukababona mu muhanda cyangwa barwaye bwaki, udashoboye kubabonera buri kimwe cyose ngo ubiteho, nabwo ntago byaba ari byiza. Baze baringanize, kuringaniza ntacyo bitwara, niyo miti ntagitwara abantu. Uwumvira Imana Dansir ni umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gihundwe, avuga ko kuba uburyo bwo kuboneza urubyaro butaritabirwa abibona nk'imyumvire mike y'abaturage ku kurwanya igwingira n'imirire mibi mu bana, kuko byonyine abagana iki kigo nderabuzima cya Gihundwe bashaka izi serivisi zo kuboneza urubyaro bangana na 30%. Nitwa Uwumvira Imana Dansir, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Gihundwe. Muri gahunda yo kurwanya imirire mibi, gahunda ya mbere niyo kuboneza urubyaro, kuko iyo umuntu yaboneje urubyaro abasha kuba yakwita ku bana. Icya mbere umwana icyaba akeneye cya mbere ni urukundo rw'umubyeyi. Kuboneza urubyaro bifasha cyane umuryango. Iyo umubyeyi yaboneje urubyaro abasha gukorera urugo rwe, kuko nawe abasha kugira imbaraga kandi no gufata neza wa mwana. Ku rwego rw'ikigo nderabuzima natwe turacyari kuri 31%, ariko mu by'ukuri tubona iyo mibare ishobora kuzamuka. Ababyeyi bari mu kigero cyo kubyara ntago barabyumva neza ngo babigire ibyabo, ariko kubera ingamba ziriho ndetse dufatanije n'ubuyobozi, ingamba ziriho zo kwigisha abaturage, tukabereka ikibazo gihari, kororoka cyane kw'abaturage guhari, kutajyanye n'amikoro bafite, kutajyanye n'ubutaka buhingwa, kandi abaturage benshi
ari abahinzi bakora umwuga w'ubuhinzi mu by'ukuri ni ikibazo gikomeye ubu rero natwe muri gahunda yo kuboneza urubyaro ivuga ngo dufasha abaturage cyane cyane tubigisha ababyeyi bari mu kigero cyo kubyara no kuvuga ababyeyi kuva ku myaka 15 kugeza ku myaka 59 no kuvuga ngo ababyeyi bose turabahugura tukabigisha kugira ngo bitabire gahunda yo kuboneza urubyaro kandi tutaretse n'abagabo babo kuko nabo abo bagabye gahunda bagomba kwigira iyabo mu rwego rwo gukangurira abaturage b'akarere ka Rusizi mu kuboneza urubyaro ubuyobozi bwasize imbaraga muri gahunda yatujyanemo nk'uko bigaruka n'umuyobozi w'akarere ka Rusizi ni Dr. Anicet Kibiriga byagaragaye ko akarere mu by'ukuri kacu kari mu turere tutameze neza mu bijyanye na family planning aho ngaho ni naho mu by'ukuri navuga ngo ruzingiye ni wa handu usanga nyine kubera kutaboneza urubyaro umubyeyi arabyara abana 10 ariko mu by'ukuri uyu munsi ninde ufite ubushobozi bwo kurera abana 10 mu by'ukuri nibyo rero twigisha abantu kugira ngo umuntu yumve ko kubyara ni byiza koko ni Imana idusaba ko tubyara ariko kubyara bijyanye n'ubushobozi bwawe icyo rero ni ikintu mu by'ukuri dukomeza gushyiramo imbaraga kandi tubona hamwe na tujyanemo abantu bakabyinjiramo buri wese akumva akabigira ibyo tukareba ko abana b'abanyarwanda bazamuka nta bugwingira uburyo bwo kuboneza urubyaro hari uburyo bukoreshwa butandukanye tuvuge nk'agakingirizo gakoreshejwe mu buryo bwiza karinda gusama ku gipimo cya 98% naho agapira gafite ishusho ya te kanyuzwe mu myanya ndangagitsina y'umugore gashobora gukoreshwa mu gihe kigera ku myaka 10 ubu buryo bwo bukaba bwizewe ku gipimo cya 99% uburyo bukoreshwa hanini ku muntu wumva atifuza kongera kubyara kenshi bumenyerewe ku bagore ndetse no ku bagabo bugakoreshwa no gukata ibihuza imirire ntanganya ababyeyi ku bagore naho ku bagabo bagakata imiyoboro iva mu dusabo tw'intanga ijya muri prostate ahatunganyirizwa ururenda rwivanga na za ntanga bikabyara amasohoro ubu buryo bwizewe ku gipimo cya 99.5% hakaba uburyo bwo kubara bukoreshwa kumenya imihindagurikire y'imisemburo mu mubiri w'umugore cyangwa se umukobwa mu gihe cy'uburumbuke ubu buryo ntibwizewe ku gipimo cyiza kuko buri mwaka abagore 25% batwara inda biringiye ubu buryo naho ubundi buryo bukunze gukoreshwa ni ukwiyakana kwiyakana ni uburyo bwizewe ku gipimo cya 96% nyamara kuko bushobora gukoreshwa nabi bituma icyizere kigabanyuka kikaba 73%. Reka duhinira aha kuri uburyo bwo kuboneza urubyaro twari mu karere ka Rusizi. Njye wabateguriye iki kiganiro nkaba nkibagejejeho ndemiriye ne Kayitesi. Igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira Impagarike ni uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana bityo twubakire ejo hazaza heza. Murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA.